majora shize kuko sina yamenya. Twagize amahirwe kukubona nk'umuntu wanyuze mu muziki ntitwagenda tutawukubajijeho. Uku uracyakurikirana ibijyanye n'umuziki muri iyi minsi, abahanzi bahari nabo mwari muri kumwe bakomeje umuziki, urabona umuziki w'u Rwanda uhagaze gute? Ntabwo navuga ko nkikurikirana umuziki nk'umuntu wenda wawugizemo expertise. Aho narekeye umuziki mfite izindi nshingano nagiye mfata n'ubundi buzima nagiye ngerageza gutunganya, bituma ntafite wa mwanya uhagije wo kuvuga ngo reka nanarize numve. Gusa ntabwo nabura kuvuga ko namaze kubona ko umuziki w'Abanyarwanda hari urwego ugezeho. Usigaye ari umuziki winjiza amafaranga afatitse, usigaye ari kandi buri kintu cyamaze kugeramo valeri y'amafaranga, abantu baracyubaha bakanacyubahiriza. Navuga ko muri bike yambasha kubona aho mba nicaye iyo nabonye ako kanya. Icyo ngicyo narakibonye. Kandi buryo umuziki ni ufatira cyane cyane mu muco, akaba ari na kimwe mu bintu ntekereza ko Abanyarwanda dukwiye kuzajya dutekereza. Ntitubifate gusa for granted abantu bararirimba, tukarebe se bararirimba bimeze bite, abajene bacu barabyumva bate, ese barabakunda, ese babakundira iki, tukareba ukuntu ibyo bintu by'indangagaciro tubiha imbaraga muri izo setup cyangwa se aho hatandukanya hakurura urubyiruko harimo n'umuziki. Ukiri mu muziki uri umwe mu bantu baharaniye iterambere twavuga ry'umuhanzikazi, ubona kuri ubu ngubu hari agaciro abahanzikazi bahabwa? Agaciro mu magambo yawe ntago wenda nahita amenya exactly icyo ushatse kuvuga, gusa ntekereza ko nk'uko navuze iyo ikintu giteye imbere hari ukuntu abantu bacyubahiriza. Umunsi harimo abakobwa benshi njya mbona baririmba, kandi mbona hari abantu babakurikira. Sinzi rero niba tuvuga ko kuba bafite fan base igaragara, abantu babashyigikira babakunze, twavuga ko ariko ka gaciro twari dukeneye. Gusa buryo iyo ikintu giteye imbere ba nyiracyo babona ko hari aho kibageza, numva ko burya biba bitungana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kuri wowe ni iki ubona uyu muziki abawurimo bakwiye kongera? Ntago nakimenya kuko sinzi wenda ntago nakwinjira muri details zacyo, kuko ntago nkiri umuntu winjira muri details z'umuziki gutyo. Gusa nk'umunyarwandakazi numva nakwifuza kubona cyane cyane abahanzi bahanga ariko bakurura abantu kuri za ndangagaciro z'ibyiza. Icyo kintu kuko nzi ko umuziki ni imbaraga zikomeye cyane z'influence imitekerereze y'abantu, icyo ushyizemo gisigara mu mitwe y'abantu. Numva rero icyifuzo cyanjye ni ukubona abahanzi, abenshi mu bahanzi bakoresha icyo gikoresho mu gufasha abantu gutekereza ibyiza, gufasha abantu gukemura ibyo bibazo byose twahoze tuvuga, gatanya, inda, ibiyobyabwenge n'ibindi bintu. Ibyo ni ibintu bikomeye bishoboka cyane kandi binoroshye umuntu aramutse akoresheje ubwo buryo bundi paraporo wenda y'ubundi abantu bakoresha. Uvuze ku babahanzi bakurura bajyana ku ndangagaciro za Kinyarwanda, mpita nibuka ikintu kimazeho iminsi sosiyete ishinja abahanzi ko bibanda cyane ku magambo twavuga y'urukozasoni akururira ku busambanyi benshi bita ibishegu. Icyo kintu wagikurikiranyeho ubona wowe cyumva gute? Uburyo nyumva hari ukuntu ntabarenganya cyane kuko abantu bavuga ibibarimo. Nimba twebwe tutabafasha gutekereza ibindi bintu bakaririmba ibibarimo, ntabwo dukwiye kuba tubakundana, ahubwo dukwiye gutekereza ngo twe turi kubafasha iki, kuki arizo ntekerezo ziri kuza mbere y'izindi, ese twe turi gukora iki kugira ngo nimba hari izindi tubona zari zikwiye kuba ziza, ni igiki turi gukora kugira ngo tubafashe? Kuko nabo ni urubyiruko nk'abandi bose nk'aba turi kuganiriza. Ese tujya twicarana nabo tukagira ibiganiro biri honest tukamenya challenge barimo, kuki ari byo bahisemo? Numva rero ntago nabica mu rubanza nk'uko nakubwiye, ntago ninjira muri buri kantu ngo ngende numva buri message, ariko sinabura kukubwira ko nanjye njya mbyumva kwenda uburyo abantu baririmbamo ibintu buri busa nk'aho burimo amagambo akarishye gusumba wenda mbere. Ariko ni ikibazo none nk'uko nakubwiye umuntu umwe atasubiza, kandi gisaba ko
dukwiye mbere yo kubacira urwo rubanza dukwiye kumenya ngo turi kubafasha icyo ubundi twebwe. Jojo, urumwe mu bantu bakunzwe cyane mu muziki nyarwanda, ariko twagiye kubona tubona bigenze gutya turakubuze. Byagenze gute kugira ngo uve mu muziki? Ese ni icyemezo cyakoroheye? Ubundi imibereho y'umuntu ntago buri gihe ihora ari umurongo ugororotse. Uko ugenda winjira mu bundi buzima cyangwa ugira izindi ntekerezo, ushobora kugera imbere ukavuga uti wenda natekereza ko icyari cyo nzakora, ariko ndabona nagize andi mahitamo. Na uretse kwenda akazi nakoraga kari akazi publique mwese mukabona, ariko ni kimwe nuko waba wumva ushaka kuzaba umutetsi ariko wagera imbere ukumva urashaka kuzaba umukanishi. Mu magambo ari simple numva ariko nabisobanura. Umuziki narawukoze mu gihe cyawo, ariko nageze aho mbona ko atari ubuzima bwanjye naburambika. Mbona ko hari n'indi miryango myinshi kandi nshobora kugirira akamaro, nkagirira akamaro n'abandi bantu. Mfata icyemezo cyo kudepoza nkomeza gahunda zanjye. Ni icyemezo cyakoroheye kugifata ukavuga ati ndagiye? Njyewe mbona gufata icyemezo birakomera cyangwa bikoroha bitewe n'impamvu yatumye ugifata. Kugifata nta nubwo ari icyemezo nafashe umunsi umwe ngo mbyuke mvuge ngo ndagifashe, ahubwo navuga ko ari ikintu cyagiye kiza muri njyewe gake gake, nkagira ngo nkumva yuko mu muziki atariho hantu nkeneye kuguma, nkafata ikindi cyemezo. Rero ntabwo navuga ko byanguye cyane, kubera ko nagendaga mbona impamvu. So byaranyoroheye ahubwo kumva ko na quadrasting, kuko iyo umaze kumva ko utari comfortable hari ahandi ukeneye kujya, iyo ugiye aho handi nibyo bifiringa comfortable, nimba ariko nabivuga. So rero ntago nta mvune zikomeye byaneye, ahubwo ntekereza ko njyewe nka experience ndi ku giti cyanjye, abantu turi flexible mu buryo tutajya tumenya, keretse wakeneye ku explore flexibility yawe nibwo umenya ko burya hari n'izindi potential ufite, cyangwa hari n'ibindi wakora, cyangwa hari n'izindi objective ushobora kugira onda zitandukanye n'iza mbere. Hano tugusanze mu gikari, ubundi Jojo abamukunze ahugiye mu biki muri iyi minsi? Ni iki uhugiyemo nyuma yo kuva mu muziki? Usibye ibyo twagusanzemo hano by'igikari, ni ibihe uhugiyemo? Ni ubuzima bwa buri munsi, nta kintu kidasanzwe mujyemo. Nyine ibyo mpugiyemo ni nk'ibi by'igikaro, nako atari akazi nako koroshye. Ibindi ni ubuzima bwa buri munsi, muryango, akazi, nk'uko n'abandi banyarwanda bose babayeho. Nta wundi mwihariko uretse wenda nk'uyu nguyu wo kuba hari icyo umuntu yakora avuga ati reka dukorera n'abajene cyangwa n'abandi bantu, ariko ibindi ni ibisanzwe nk'iby'abandi banyarwanda bose. Hari abafana bawe bahora batekereza tubu hari nk'igihe tuzabyuka rimwe tukabona Miss Jojo yongera duhaye indirimbo? Ibyo bintu ujye ubitekerezaho, bizigera bibaho? Ibyo bintu ntago nibyo nakubwiye burya imbere, uretse ko tuhapanga, ariko ntago buri gihe hamera uko twe twahatekerezaga. Ntago uyu munsi tuvugana ntago ndi bukubwire ngo nzagaruka mu muziki cyangwa ngo nzawugarukamo igihe kiniki. Njyewe I go with my experience, ngendana n'intambwe yanjye. Haramutse hagizaho nabitekereza wenda ubwo mwazabimenya, gusa ntabwo ndi kubibona hano hafi. Ntekereza ko umusanzu wanjye nabonye umwanya wo kuwutanga, ntacyo numva nagumanye nagomba guha abantu, uretse ko creativity we icyari kimwe wenda kiguma kisubira. Ariko ntabwo mfite gahunda z'umuziki vuba aha ngaha, ariko mfite gahunda z'abantu, mfite gahunda z'urubyiruko. Yego. Hari igihe ujya wicara ukumva ukumbuye studio cyangwa stage? Ntekereza ko iyo nkumbuye kuririmba ndaririmba. Ntabwo ndirimba en public, ariko ndaririmba. Ndirimbira famiye yanjye na bagenzi banjye n'inshuti zanjye n'abakobwa mu gikari, nawe nyine kubaririmbira. Urumva ko iyo mbikeneye ntabwo mbibura, ngira ngo niyo mpamvu ntafite ikibazo ngo numve hari icyo natakaje. Ariko ndumva nta kintu numva mbuze mu magi. Nk'umwe waciye mu buhanzi mu myaka yashize, abariho ubu ngubu benshi ntabwo bagize amahirwe yo gukorana nawe ngo bagire inama mu bijyanye n'ubuhanzi, ubutumwa wagenera abahanzi yaba batoya n'abakuru ni ubuhe? Ubutumwa bw'abahanzi ni ukumenya ko wa mugani abaswari banza aribo bavuze ngo musanii ni kiyo cya jami cyangwa ntabwo ndi very good in Swahili, ariko numva ako kantu gashobora kuba kavugika nk'uko. Bivuga ngo umuhanzi ni nk'ikirahure cy'umuryango abamo. Nimba dushaka rero kuba
Nimba dufite societe nziza tuzagira abahanzi beza. Nimba murakubwiye nti burya ni byiza gutekereza icyo tuba twahaye abo bahanzi kugira ngo nabo bakiduhe. Ariko nanone nitugira abahanzi beza batanga message nziza bafite indangagaciro nziza cyangwa bafite byiza berekana bafite contribution nziza bazana mu ryango nyarwanda ntekereza ko bizafasha n'abanyarwanda kuba successful cyangwa kugira insinzi mu byo bakora no mu byo bashaka kugeraho message rero nta yindi ni ukumenya ko ibyo ukora burya ntagaruwe wenyine ubyikorera no gushobora kujya muri studio cyangwa handi hose ukaba having a fun cyangwa ukinezeza ariko ugomba kumenya ko iyo fun yawe hari n'abandi bantu iri bwe influence ukabitekerezaho urumva ariyo message Iyi gahunda rero yitwa igikari Holiday Camp cyangwa se ingando z'igikari ikaba ari gahunda yateguwe mu rwego rwo gufasha urubyiruko cyane cyane navuga ko umunsi twahereye ku bakobwa n'ugateriwe bonye n'umuntu azakomeza gutekerezaho ariko hagamijwe kubaha umwanya kubaha mu bwisanzure bwabo nta wundi ubumva nta uri kumwe nabo wundi batisanzemo kugira ngo babashe kuganira guhana ibitekerezo kugisha inama kubaza ibibazo ndetse n'ibindi byose byabafasha kwaguka mu mitekereze no mu bwenge iki ni cyo cyose cyabafasha kuvamo abantu beza kandi bazima yaba muri iki gihe bakiri urubyiruko ruto yaba no kubaka ejo habo hazaza ni gahunda rero natangije ariko ndi kumwe n'abandi bafatanya ibikorwa batandukanye bagenda babimfashamo navuga ko iki nicyo gikari cya mbere dukoze kiri kuri uru rwego cya mbere twigeze kugikora ariko kimeze nk'igerageza cyari kirimo abana bagera nko kuri 40 uyu munsi mwabonye ko bari 99 kandi turateganya kushobozi bw'Imana kwiyo gahunda izagumaho tukajya tukomeza guhuza urubyiruko bakagira ibyo bihe byiza bakanezerwa ariko hakagira n'ibyo biga n'ibyo bigana naho bamwe bakigira ku bandi n'ibyo tubasha kuganira nabo nk'abatantine tandukanye mu by'ukuri biri vaste twaganire ku bijyanye no kubaka ejo hawe hazaza uburyo bitangira ubu nonaha twaganiriye ku ndangagaciro nziza cyane cyane twigira nko kuri Korani no ku migenzo y'intumwa y'Imana cyane cyane nkatwe abantu baba bahari icyo babyizeho cyangwa babimenyeho bumva bazisangiza abandi tuganira ku buryo umuntu umwana w'umukobwa agomba kwiyubaha no kwiyubahisha ashobora kuba umuntu urangwa n'isoni ariko bitavuze ko yabuze ijambo mu bandi kumenya ku balancing ibyo bintu twaganiriye nabo ku bintu bijyanye n'amateka y'uru Rwanda nicyo tuyigiramo twaganiriye nabo ku bijyanye n'imyororokere n'uburyo umuntu yitegura kuzaba umubyeyi mwiza urumva rero ko navuga ngo ibintu tuganiraho ni ibintu bigari pe bigiye bigaruka ku mibereho igitandukanye ya buri muntu cyangwa ya buri rubyiruko Eko wavuze ko mwebwe muha umwanya urubyiruko cyangwa abana b'abakobwa bakababwira mu byo mwaganiriye n'aba bana 99 niki mwabumvishemo ni ibiki biri mu miryango iwabo ikintu cya mbere navuga ngo twabumvishemo nuko aba bana bafite amakuru aba bana bafite amakuru kuko ni abana bari gukurira mu gihe cya information cy'amakuru ari ahantu hose abana bazi ubwenge kandi barareba bakananariza bajya banariza ibyo babona iwabo bakanabifataho conclusion niba ariko nabyita kandi mu buryo wenda n'ababyeyi batapfa kubimenya ikindi kintu gikomeye aba bana bafite ibintu byinshi babanye nabyo bitaboroheye nakwita nko mu rwego rw'ihungabana kubera ibyo babonera mu miryango cyane cyane hahandi harimo imiryango itumvikana aba bana bazi kumenya ko iwabo bafite ubushobozi cyangwa ko bari kurwana n'imibereho bakanamenya kugerageza kutababangamira ababyeyi babo ari naho iyo ubwo bwo babaye bwinshi ushobora gusanga umwana yafashe decision mbi kuko adashaka kurushya ababyeyi be n'abana rero bafite mu mutwe hafungutse cyane bareba bafite ibitekerezo bakeneye yuko abantu bicarana nabo bakajya baganira nabo kandi bakaganira nabo babafite icyizere icyo navuga ko ari cyo kintu kinini nabasangiza cyane cyane muri ibyumweru bibiri tumaze abana bakeneye icyizere bakeneye ko abantu bamenya ko bafite icyizere bakabatega amatwi bakabagisha inama ndetse n'ibikomeye bakabibasobanurira kugira ngo nawe nimba hari ikindi gitekerezo yagize akiguhe ariko reka kugitekereza mu ntekerezo ze nk'umuntu ukiri muto gusa hanyuma birangire yifatiye decision ishobora no kubitaba nziza numva ariyo message navuga ko twakuye mu bantu muri iyi minsi hashize imyaka ikibazo cy'inda ziterwa abangavu gikomeje kuzamuka cyo ku ruhande rwawe ubona ari iki gikwiye gukorwa
ikintu gikwiye gukorwa rero ntago navuga ko ari ikintu kimwe cyangwa hari umuntu umwe ukwiye gukora ikintu runaka navuga kamyite wenda comprehensive response ni ibintu bigomba gukorwa ni uburyo bwo gushaka ibisubizo muri buri bantu muri buri gice cy'abantu muri buri domaine cyangwa muri buri ahantu abantu bahurira ikintu cy'ambere nkuko nakubwiye guha abantu icyizere no kubaganiriza bituma na cyakindi yibaza ari kwibaza niba ari decision nziza cyangwa mbi ashobora kugisangiza umubyeyi akaba yamugira inama ikindi kintu gikomeye ni ugufasha abana kumenya ko umuntu uwo ari we wese ugerageza kujyana umwana cyane cyane utaruzuza imyaka y'ubukure mu busambanyi aba ari kumwangiriza uburenganzira aba ari kwica uburenganzira bwe ku buryo abo bana bamenya ngo mfite n'uburenganzira bwo kumurega umuntu agakurikiranwa ko hari icyo yangije urumva rero yaba mu buyobozi bafite icyo bakwiye kuba bahakora yaba ababyeyi bafite icyo bagomba gukora yaba n'abantu ubwabo ariko abana niyo mpamvu ari abana iyo umuntu akiri muto agirwa n'ibyo bamufashamo kwigira kugira ngo akure ari umuntu uko kuzi gufata ibyemezo byiza uruhare rw'abana rurahari ariko rw'ababyeyi urw'abantu bose babana nabo no kubaha umwanya no kumenya kubarinda kuko ngira ngo murabizi ko nk'ihohoterwa kenshi rikorwa usanga rikorwa n'abantu ba hafi y'umuryango bisaba ababyeyi bajye bamenya ibyo bintu bumve ko kuba umwana ari kumwe n'anaka ntibivuze ko byanze bikunze amushakira icyiza bakamenya kumenya kuba hafi y'abana babo no kubaha umwanya nimba ni ikiganiro kirekire mu by'ukuri ntago ari ikintu kimwe gusa nakubwira mu minota ibiri ariko ni ikintu abantu bose bakwiye kureba ngo njyewe nabafasha gutema abana kugira ngo bareke kuzajya bisanga muri byabo nubwo tuvuga ko abana bakwiye kurengerwa ariko turi mu miryango ifite ibibazo bitandukanye ngira ngo wabonye iby'imijyanye n'imibare ya za gatanya ziri gutangwa izi gatanya zikomeza kuzamuka umunsi ku wundi zizagira izihe ngaruka kuri aba bana bari kuvugira muri iyi miryango reka tureke no kubishyira mu hazaza ngo zizagira ndashaka kukubwira ko uyu munsi zibafiteho ingaruka muri ibyo biganiro twaganiriye nk'uko nakubwiye hari byinshi mu bana umusanga abana bicara bibazaho yumva agomba kwifatira icyemezo kubera ko ari mu mayira abiri bitewe n'uko umuryango washwanyutse ugasanga papa arashaka ko gukurura mwishyira na mama arashaka gukurura mwishyira n'abo bantu bakuru ntibibuke ko yego turi abantu bakuru hari ibyo tutumvikanyeho dusanze tugomba gutandukana ariko ukibagirwa ko umwana nawe ari umuntu ukeneye kubanza kubakwa atari umuntu wo gushaka kugabanywa n'abantu babiri ni ikintu rero gikomeye cyane sinzi n'uburyo nagusobanurira ampleur gifite cyangwa uburemere gifite kuko bimwe mu bihe twagize bikomeye hano muri izi ngando ni igihe twaganiraga ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ariko ugasanga abana benshi bagaragaje yuko hari ibintu babitse kandi batabitse neza mu mitima yabo kandi byinshi ugasanga birahura na ya miryango ifite ibibazo abana bari gukurana n'umubyeyi umwe uwundi yarabataye kandi ugasanga si umwe si babiri si batatu abana papa ntiyumvikana na mama abana mama arambwira ibi papa akambwira ibi kandi ndumva ntashaka kubabaza umwe nuba ntashaka kubabaza undi ni ikibazo gikomeye cyane dukwiye kuba tureba tutareba gusa mu mibare dukwiye gutangira kujya twegera abo bana tukamenya ibibazo bafite tukanashaka twebwe nka sosiyete nyarwanda muri rusange ni ikihe kintu turi bufasha aba bana mama na papa we batari kubasha kubafasha kuko nabo baba batifashije ni ikintu rero nacyo gifite imizi miremire cyane kandi gikwiye kuba kirebwaho mu buryo bw'umwihariko ibyumweru bibiri birashize aba bana basubiye mu miryango baturutsemo irimo ibyo bibazo byose tumaze kugarukaho murasaba iki imiryango basanze imiryango uretse kuba twayisaba gukomeza gutekereza ko aba bana nabo ari abana bafite ubuzima imbere yabo ibyangiritse kuri bo nk'abantu bakuru batari bakwiye kuba babyangiza mu bana babo ariko ikintu gikomeye twanagerageje gukora n'abana ni ukubumvisha ko ubuzima bwe ntago byanze bikunze bugomba kumera nk'ubw'akanaka cyangwa ubw'akanaka nawe afite kuba yakwikorera amahitamo nawe afite ndetse no kuba ya managinga ibyo bikomere aba yakuye mu muryango we reka mbyite gutyo nawe akamenya ngo afite n'undi anakwitabaza nimba abona mama na papa bari kumukomfizinga ashobora kumpamagara cyangwa undi mutantine mu bo twabanaga hano navuga ngo ni support system nubwo bwose nk'uko tubona nibwo tugitangira ntago dufite ayo maboko angana nk'abana bose twifuza gufasha ni support system twashizeho ariko njyewe mbona abakeneye cyane n'ubufasha nabo bana ariko ntago babukene mu miryango yabo gusa kuko imiryango yabo nayo nicyo bavuga mu kinyarwanda ntawanga icyiza arakibura mama na papa nimba bashwanye nabo ntago bishimye nabo ibyo babitse ntago ari bikeye kubasaba ngo nabo
batanga icyiza kandi nabo batagifite usanga kenshi nabo batabifite capacity nibyo byari nakubwiraga ko bisaba ko buri bice bitandukanye by'abanyarwanda bigira icyo bifasha abana bigira icyo bifasha n'iyo miryango bitarebye ngo ngende mama gusenye ni papa ukamenya ko sometimes na papa cyangwa na mama izo mbaraga ntaza afite cyangwa nubwo bushobozi ntabwo afite nawe afite ibyo arwana nabyo ibyumweru bibiri ku bana 99 abana 99 dukurikije n'abana bari mu gihugu ni bake cyane murateganya kwagura ese ni igikorwa kizajya kiba buri biruhuko bihagaze bite kugira ngo ibi byiza mugesheje kuri aba bana bigere no hirya no hino gahunda dufite rero nuko igikari ari program izagumaho kushobozi bw'Imana nkuko twari tuvuze iki nicyo gikari cya mbere duteruye wenda gifite aho uko gihagaze ariko turateganya ko holiday igikari holiday camps zazajya zikomeza kubaho uko zigenda zibaho nkuko twabivuze nanone ntago zizajya zihora zisa tuzajya duhora tureba isi uyu munsi turakora turategura ibiganiro biri bufashe bande cyangwa se turateganya kugendera ku zihe ndangagaciro kugira ngo tuganirize uru rubyiruko uyu munsi twagendeye wenda nk'uko ndangagaciro za kisilamu ariko ubutaha ntabwo ari cyo duteganya turateganya indangagaciro za kinyarwanda nazo harimo nyinshi nziza kandi zifite n'urubyiruko rwinshi zishobora kugira akamaro ni gahunda rero duteganya yuko izagumaho mu biruhuko uko tuzajya tugenda tubishobora ndetse n'undi wese wabona ko hari icyo yatanga mu musanzu nk'uko twabivuze ntabwo duharanira inyungu akumva nawe yaza kugendana natwe muri uru rugendo numva twamuha karibu kuko ni akazi gakomeye kandi numva ko kagenda kagaruka kandi uko abana biyongera nako akazi kongera kakaba kenshi nta muntu rero wabyishoboza ahubwo bisaba ko abantu batekereza hamwe bakanavuga ngo niki twakora kikagenda neza gusumba yego kuraje cyane urimo urubaka umuryango nyarwanda urakoze cyane ku mwanya wawe waduhaye murakoze cyane namwe